Nongeye kubasuhuza mwese abari mu mbande enye z'isi zitandukanye nk'ibisanzwe ni Kim Mike mukomeje kubona mu biganiro bitandukanye. Uyu munsi tugiye kuganira ku bimenyetso bigaragaza ko turi mu minsi y'imperuka. Ntituravuga ibintu by'amayobera gusa, turagenda tubihuza kandi ku kandi n'ibyanditswe byera n'ibiri kuba muri isi ya none. Kuri subscribe, like, comment kugira ngo dukomeze kwagura uno murongo wanyu wa YouTube channel. Tukaba turi kuba mu minsi ya nyuma yirangira y'isi. Ikindi kintu wakwibaza, ibiri kubera muri isi y'uyu munsi bifite icyo bivuga cyangwa se icyo bisobanura kirenze uko tubitekereza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibiri kubera mu isi, ibiri kuvuga mu isi bigaragaza ko turi mu minsi ya nyuma y'imperuka. Turaza kugenda tuganira ku bintu byavuzwe kera tubihuze n'ibiri kuba iki gihe. Muri iyi minsi muri kugenda mubona ko intambara zariyongereye, ubwishingi bwariyongereye, ubugume bwariyongereye, zangano zaragwiriye, ibyorezo byariyongereye ndetse n'imihindagurikire y'isi. Iminsi muri kugenda mwumva ahantu hatandukanye, mukumva inkongi z'umuriro, imyuzure, ugasanga ibintu bitandukanye byinshi byabaye kuri isi. Ni ibintu bigaragaza ko tugenda tubwira mu minsi y'imperuka. Muri isi turiho uyu munsi hari ibintu bidasanzwe biri kugenda biri kuba bitari bisanzwe biba. Ikindi kintu wakwibaza, ese Bibiliya na Korowani n'ibindi bitabo byera ntibyabivuzeho mbere? Ese ikindi kintu wakwibaza ati ese hari abahanuzi cyangwa se impuguke zatuburiye bavuga ku minsi turimo muri isi ya none? Reka dusubire inyuma gatoya turebe ku bimenyetso byanditswe mu gihe cya kera bivuga ku minsi y'imperuka. Reka turebere hamwe rero ibyanditswe byera icyo bibivugaho. Matayo ibice 24 umurongo wa 6 kugeza ku murongo w'8 haravuga ati, muzumva intambara n'impuha z'intambara, mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Umurongo wa 7, ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe. Umurongo w'8, ariko ibyo byose bizaba ari intangiriro ryo kuramukwa. Timoteyo wa 2 ibice 3 umurongo wa 1 kugeza kwa 5 haravuga ngo, umenye yuko mu minsi y'imperuka hazabaho ibindi birushya, kuko abantu bazaba bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batari abera, badakunda ababo, batuzura, babesherana, batirinda, bagira urugome, badakunda ibyiza. Umurongo wa 4, bagambana ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Umurongo wa 5, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo urye ubatera umugongo. Ibyo ngizo turi kubibona muri iyi minsi, aho uri kubona abantu bari kwikunda, abandi bari kwangana, ugasanga inzangano zagwiriye mu bantu, ugasanga byinshi na byinshi, ugasanga abantu bari kwibona, ugasanga ni ibintu byinshi bitandukanye bigenda biri kuba muri iyi minsi bigoye. Urukuna ko muri iyi minsi divorce ziri kwiyongera, inzangano ziri kwiyongera, ugasanga abantu benshi bari kwihugiraho, ugasanga abantu benshi bari gukunda impiya, ubugambanyi buri kwiyongera. Kugenda turukumva ibintu bitandukanye birugenda biri kuba, ukumva abagabo baryamana n'abandi bagabo, ukumva abagore baryamana n'abandi bagore, kandi rwose bajya no mu nzu hamwe namwe, ukumva mu nzu za kiliziya cyangwa se ahandi hamwe namwe bari kujyamo bakanabashingira. Urumva rero ari ibintu bikomeye cyane kandi bitwegeza mu minsi y'imperuka. Ngabona barebeye intambara zigenda ziri kuba muri iyi minsi zigiye zitandukanye, Uburusiya na Ukraine, Israel na Palestine, intambara ziri kuba muri Sudani, intambara ziri kuba muri Kongo. Izo zose ni intambara ziri gutwara ubuzima bw'abaturage bw'abantu benshi, bagahunga bakava mu byabo. Ugasanga ikintu cy'inzangano ni ikintu kigenda kiri kugura mu bantu cyane. Uri gusanga inzangano zishingiye ku moko, ugasanga inzangano zishingiye ku rundaruhu, ugasanga hari inzangano zishingiye kuri za politiki. Ni ibintu byinshi birugenda biri kuba bitandukanye muri isi, birugenda bigaragaza ko turi mu minsi y'imperuka. Ikindi nakubwira ni ubwicanyi ndengakamere burugenda biri kuba ahantu hatandukanye, kwica abana, kwica abagore, fata ku ngufu. Ibyo ni ibintu byinshi birugenda biri kugwira muri isi ya none. Muri iyi minsi abantu ntibagitinya umuntu arica undi nk'uwica inyamaswa, akabikora yisekera nkaho ari ibintu bisanzwe ari gukora. Mu myaka yashize isi yahuye n'icyorezo cya COVID-19, amamiliyoni y'abantu yarapfuye, isi irafungwa, ubukungu burahagarara. Adaciye kabiri nyuma yaho abaje ikindi cyorezo cyitwa Ebola, Marburg n'izindi ndwara.
ibyo byose ni ibyorezo byagiye biraza kandi bikaza bikomeye bigatana ubuzima bw'abantu butari bakeya. Iyi minsi ni ahantu henshi tugenda turikumva ibiza bitandukanye, ngo kumva ngo imyuzure yateye cyangwa se inkongi zateye. aho twumvishe ngo muri Amerika ejo bundi mu cyumweru gishize aho imvura yaguye ikuzura imihanda igatembana n'amamodokari y'abantu, yasenye ibikorwa remezo bigiye bitandukanye byinshi cyane, imihanda, amazu, amashanyarazi n'ibindi bitandukanye. Imvura yangije byinshi cyane muri Amerika. Muri Amerika gusa ibyo bintu biri kuba kuko n'ahantu hagiye hatandukanye nko mu Buhindi, naho twumvishe ngo ejo bundi naho hahuye n'imvura, bahaguye imvura ikomeye cyane nayo yangiza ibintu bitari bikeya. Urumva rero ko ari ibintu biri kuba bidasanzwe muri iyi minsi. Abahanga bareba kure rero bakavuga ko turi muri ya minsi y'imperuka bahanuye. Nubwo ibihe bigoye ariko twakagombye kuzirikana cyangwa se twakagombye guhora twibuka, buriya Imana ntiyigeze isiga abantu bayo. Yesu niwe wavuze ati, nuko izi nibitangira kubaho muzararame mwubure imitwe yanyu kuko gucungurirwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Ibi dusomye tubisanga muri Luka 21 umurongo wa 28. Ikintu kivuye abahanga bavuga cyo kuba abantu basenga cyane cyangwa se bakwagira Imana cyane, bakihana ibyaha byabo, bakava mu bitagira umumaro, bagakora ibikwiriye n'amategeko y'Imana. Kuko Imana ntizigera itererana abana bayo n'umunsi n'umwe, haba mu bakoba, haba mu byago, haba mu bigeragezo. Igihe cyose Imana muragendana. Ikintu nakubwira wewe uteze amatwi iki kiganiro, ukwiye guhora uri maso, ukwiye guhora usenga, ukwiye guhora biyeza, kuko ino minsi tugezemo ni ya yindi bavuga ngo iruhije umugenzi. Nangara dusoreje igice cyambere cy'ikiganiro. Kora subscribe, like, comment kugira ngo tukomeze kwagura uno muyoboro wanyu wa YouTube channel. Ciao ciao, nakagaruka ibisanzwe.